You are welcome to this video Papa Moral. Vous êtes les bienvenus chez Studio Papa Moral. Akavarua, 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 Kurukundo Mwanikie, Mushimira. Nari Mwokeye, Urete Rananguze, Kavangeza Ijiwobu. Rugaba byose wikirize Yesu ugumye utikinge abayobozi beza Yesu baciye kuri mwarimu abaganga batuvura Yesu baciye kuri mwarimu abafilozofe bose Yesu baciye kuri mwarimu abajyanama beza Yesu baciye kuri mwarimu abasirikare baturindira igihugu umutekano ukaba wose Yesu baciye kuri mwarimu Ako kabaruwa keza mwarimu mwandikiye nakishimwe Papa Morale nzahora ngushimira